So ashimwe cyane ndabasuhuje mama Christine kandi mama Pasteur amahoro y'Imana abe kuri mwe mwese mu following abamaze gukora like subscribe share Imana amahoro ibahe umugisha nawe nibwo ari bwo bwa mbere wagera kuri uyu murongo wakora subscribe kugira ibyo dushyiraho byose ujye ubibona uyu munsi rero nagarutse abantu benshi rero bambwiye ko bakoresheje ka kajeri nabarangiye mu mafarumasi ariko kakaba bamwe karabakoreye abandi karanze ngo bagikora nyuma nka y'umunota barongera bakuma noneho rero nabazaniye akandi kugira ngo noneho nanone kagufashe igihe cyose noneho kano nazanye kariya nabarangiye kariya ko muri pharmacy karimo n'amakemiko ariko kanzanye ni habo noneho ko nakibimera cyangwa se nakatarimo kemiki yariyo yose ubu rero ngiye kukwereka wewe wari ugakeneye wewe wambwira ngo warumye aka ni keza cyane karizewe kandi karakora rwose ugatoha ukamera neza ukumva amazi rero naguhitiyemo kukuzanira lubricant lubricant kano gakoze mu bimera rero na kameze nk'akavuta wagira ngo ni nk'agakotoro cyangwa se kalabelo kati iyi lubricant irakora Rubrikati irakora mama wowe wagerageje karakajeli ka Kea nikemere ukaba wumva byaranze rwose nta kubobera nta koroha nta mazi koresha kano iyi rubrikati irakora irizewe ni imvange y'ibimera ariko ituma umumama yagira ububobere bw'amazi ndetse ukagira umunezero kano rero nkuko kareba ka lubricant ni keza cyane kandi karizewe kugira ngo nkabereke neza ukarebe nako kameze nka korogate nka ka kandi ariko ko kameze nka kavuta warangiza rero ugakanda wamara kugira uragafungura nyine warangiza ugafungura reka ndebe ko ndakorera ahantu uri kureba ye wakabonye akabonye ikintu kaba karedutse nawe uri kukareba ubundi ugasiga hariya ugasiga imbere n'inyuma ubundi warangiza ugakora igikorwa cyawe akabonye lubricant ubundi ikagukorera dore no muntu karoroheye ikintu noneho ikagukorera nibyo Kea yakagukoreye ariko kano ko ntago uvuga ngo uhese ngo wumanguhise wumagara ngo a ni keza narababwiye ngo nyuma y'ikintu kimwe hari ikindi iyo kimwe kinaniranye ntago ugivinga pu ntago urekeraho ntago bivaho iyo bivuyeho nyine ne uba wivuyeho kandi butangiye uri kwiyanga bitari ngombwa ugomba kugerageza amahirwe nkuko wagerageje nayandi niyo bimwe byanze ibindi biremera ntukazajya ucika intege ngo ubiveho naka rero ukagerageze ugakoreshe ni keza nta wagakoresheje wari wavuga ko byanze nawe rero niba koko warakoresheje ni ntibyemere wenda n'utundi tumwe na tumwe ugakoresha ntitwemere koresha ka uretse no kuba kaguhereza amazi kaguha ububobere bwiza ukaba wumva rwose ibyo urimo ubizi tugomba kubanza twikiza mu myanya y'amabanga ibyo bibazo byinshi abantu baba baragizeyo kuko mu minsi iri imbere ndagaruka noneho ku miti abansabye imiti ya mibe ndi mu nzira ndaza abansabye ifumbi ndiho mu nzira ndikuza imiti myinshi mwagiye munsaba y'ibintu bitandukanye ndiho ndayitegura ndiho mu nzira nza hanyuma ibi byo byataka ba mama byataka ba papa byataka abantu bibarekure hanyuma umuntu abeho mu buzima buzima kandi yumva ari amahoro ariko rubrikata rero mama ntubure kuyikoresha ugihe wishakira kugira ngo noneho ugire amazi cyangwa se ububobere bwa bundi bwiza cyane kandi bumara igihe rero karizewe kandi ni keza ikiza cyako nta kemiko cyangwa se nta produit n'imwe irimo hari ugeze ambwira ko yashyizeho Kea iramurya aka ntigashobora kurya kuko naga naka habu naka natireri
rero niba ziriya zindi zirimo amakemiko zaranze koresha lubricator igende ikoroshe ugire gute wumve rwose ubuzima kenshi na kenshi mujya gukoresha tuno tuntu mujye mwibuka mukoreshe akanga kanje ikanongiye ko ikingiye kukubwira jyubanze ufata amazi ashushe ubigira intego nka gatatu mu cyumweru wicare hejuru ya yandobo y'amazi ashushe kanze nenda kuzabereka aka produit muzajya mushira cyangwa se aka habo muzajya mushira mwayo mazi kagende ka cleaning cyane noneho gakora isuku muri wowe ariko n'amazi atari mako gahabo nayo arakora ubwayo jyubanza wi cleaning wicare ku ndobo nk'iminota 15 nurangiza wisukure neza numara nugera gukora iki gikorwa ushire haka ari amazi aba yakoze isuku yahatunganyije noneho washyiramo kano rero bigahita biba ntugasazi amazi akaba amazi ubworohere bukaba ubworohere niba rero wumvaga byaranze ibyo wagerageje koresha kano lubricata irakora ni kata kabisa ndagira rero ngo mwebwe mwe mazi iminsi munyandikira ngo kakandi karanze ngo kakandi karemeye abandi kara abakemeye bravo kuko buri bantu bose niyibaweho byanzu ubikemera ntukajye ubabara ntaga abantu dufite imibiri isa ntago duteye kimwe ntago tubumbye kimwe ntago buri muntu wese afite uko ateye nuko umubiri we wakira ibintu niba wowe byanze kwakira vuba ntibigusobanurira ku giving up ntago bisobanura kubivaho turareba tukavanga ngo kino cyaranze nyine kadukore kino turebe kuri bariya byanze kitingi kinoneho ubwarari rudasungwa turebe ko bariya cyanze kigiye kuwakorera lubricata rero niba koko turi yatundi warashyizeho ukumbura cyumye ukumva nta koresha lubricata koresha lubricata ubundi wiyumvira icyo bise ububobere bw'amazi ubwo rero aka lubricata uko gakoresha nka kari agatibe uko ugiye gukora icyo gikorwa cy'urukundo usigaho akako ntigategereza ngo usigaho mare usigaho ugiye kubikora nta kibazo nta kumara bwako karihagije guhita kabyiremamo ucomeka imbere cyane washyize ku rutoki ndetse n'inyuma ubundi ukagira umunezero wawe kuko ibituma abantu buma ni byinshi ibituma abantu umunezero igenda ni byinshi byaba imiti byaba kubagwa byaba imiterere byaba ibyamukanze byaba stress byaba byinshi rero iyo bimwe na bimwe y'ibyo bintu ubwo gushake cyangwa uko kumagara kwabaye kwinshi ugomba kugira ikintu wifashisha kugira ngo ubeho mu buzima nawe bw'amahoro ntukomeze kumva ipfunwe igihe abandi barimo baseka ngo wowe wumve aho bari gusekera utahasekera niba bari kuvuga ibintu kumva wowe ni inzozi nawe va mu izo nzozi uze nawe niba bivuga nawe ugira icyo uvuga uvuga ati nakoresheje lubricata mbona ibintu birahindutse lubricata rero na kamera ntabwo ari ikintu ndakubwira ngo ugende urebere online n'ubundi gakorerwa ahangaha reka rero uwaba agashaka yumva turiya dutibe twaranze yansanga inbox nk'ibisanzwe kuri izo namba nkakamwoherereza nababwiye ko ngiye mba Kampala ndatwohereza bitewe n'ahantu umuntu aherereye mu mpande zose z'isi kagerayo ntuvuge ngo nge se ko ndaha kangeraho gute kakugeraho nta hantu ntarohereza kiretse ahatabaho rero DHL yarabikemuye amabasi yarabikemuye ntuzagure kunezerwa ngo biriya ngo nibyo bari i Rwanda ngo nibyo bari muri Afurika ngo nibyo nyawe n'ibyawe niba wabonye icyo kibazo ugifite ntukagira ipfunwe yo gushaka kwikiza ngo ntabivuga bakagira nta baragira ntituri mu iteraniro ntituri mu isoko ntituri mu nama n'ubundi ni ukuganira nanjye no kuganira n'umujyanama wawe w'ubuzima no kuganira nanjye wabikubwiye muganga wawe ukabikurikiza nk'uko nabivuze niyo byanze hazanada ntuzagivinga utarumva uwo munezero cyangwa se utarumva ubwo bushake ejo hashize nabashiriyeho buryohe mpumuro nziza mpumuro nziza ni mpumuro ikazana n'ubushake niba dibidi itaragukoreye ufate mpumuro nziza ubuhumuye kandi ukagira n'ubushake rero ntiwicare keretse igihe wabona byananiranye cyangwa byanze ariko ntibijya byanga iyo byangiye ahabyemera ahangaha ntukajye wica intege cyangwa ubivemo bigomba ugomba kubireka bikoze
bigomba kubireka bikoze uwo munezero abandi bavuga nawe ugomba kuwumva ayo mazi abandi bavuga nawe ugomba kuyumva nta mpamvu yo guhora umeze nkaho uri mu bisebe mu buribwe budashyira nta munezero nta terambere iyo ibintu biri gupfira mu kambere n'iterambere rirapfa nta kintu mwapanga ngo mukore arakureba akabona uri igiti cyangwa akabona uri ikibazo iyo uri ikibazo rero ntimuvuga ibintu biteye z'imbere ntimuvuga ibintu byabazanira iterambere kubera iki muhora mureba bya bibazo muziranye by'amabanga mugahorana ipfunwe ukumva utajya aho abandi bantu bari batajya no kubivuga ugasanga w'ibyo bintu n'ibishyitsi rero vaho kwisetsa nkaho ubizi cyangwa nawe ari ibintu bikuryohera kandi ntabyo uzi fata rero rubrikata nawe ubanze wumva umunezero unanezeza uwo muri kumwe hanyuma ubeho mu buzima bukuryoheye ndetse ubahe n'Imana rubrikata rero nyizaniye abakoresheje agatibe ntikabakorera abagize ibindi bakoresha bikanga bakajya boroha umunota umwe ubundi bakongera bakuma rubrikati roroha mpaka igikorwa mukirangije biba ari sawa ngaho rero koresha du lu ni lu ntagari du lubricata yikoreshe hanyuma igufashe nta handi rero yisanga ni wikeneye uransanga in inbox unyandikire hanyuma nyikugezeho ongera wishime ongera unezeze wo muri kumwe ongera wumve na ubobere ntubeho nkuri mu butayu ntubeho nkuri ku rutare ntubeho ubakubwira icyo gigo ugashaka kwirukanka kubera ubwoba ngaho nawe urusha ubuzima n'ubwawe bube mu bukunze kandi wenjoying rero nakuzaniye lubricata nawe ongera unezerwe kare nabazanira wabona ko wagacheking ahantu hose akarero gacheking kwa Pastor Christine Mama Christine TV ni hano uragasanga karahari wihute na unezerwe murakoze naho utaha ndibaza ko umuntu wese wari wambwiye ati byanze dushakira kandi iyi message itarabura kukugeraho lubricata ntuyicikwe genda nayo yumvira umunezero nuko vanga ubu ngubu ndi kugenda nsa nkuzana ikindi kintu gisa n'icyo nigeze nzana gishobora gukora kurusha cyakindi kindi wakoresheje niba tibe yaranze koresha kano kandi kari habo kari nacho kazagufasha ni keza unezerwe niwo muri kumwe munezerwe sawa rero naho ubutaha koresha rubricata uduhe testimony.